What's pop people on MJ Empire. So nimba warakoze subscribe turagushimiye cyane, nimba warakoze share turagushimiye cyane, turagira ngo mukomeze mudutere n'inkunga ikomeye cyane yego on MJ Empire. Mukande subscribe, murabizi ko show ni show, comedy muri kuzibona, ibigano muri kubibona, n'izindi show nyinshi cyane ziraje cyane kabisa. Today we back with debate yeah on MJ Empire. Yeah. So uyu munsi uyu muvandimwe narababwiye ngo ntajya yumvikana, mbona numva afite amayide ntazana yakora. Oya narababwiye ahubwo uyu muvandimwe Mr Talkative najya yumvikana, sinzi ikibazo afite pe. Nkuko mu izindi Mr Talkative ngomba kuvuga ku bintu byose. Kandi nje rero mu gihe nabyemera ngomba kuzanabwira abantu banje bakambwira cause I have my team right there. Yafite team yanjye ara nafite team yawe. Exactly. Sinzi impamvu ukurikira komaze kumva ibintu uvuga. Nuko yumva ndi wise, mfite ibitekerezo bisobanutse. So guys, nubwo muri kubona turi gushwana tuje kuvuga ku bintu biri kujya mu amatiku aryo. Uyu munsi tugiye kuvuga ese koko amatiku arakwiye muri showbiz mu Rwanda. Amatiku arakwiye bya bintu ujya wumva ngo runaka yashwanye na runaka birakwiye. Tutarajya kurengera amatiku n'ubundi mbona impamvu abantu benshi basigaye bayakunda, basigaye bajyamo. Amatiku uri ari kubatwikira abahanzi muri makishigikiye amatiku, ushigikiye amatiku ndivuga Gishyigikira gute nge nyabamo. Nge cyo ushaka kuvuga banze cyumve. Yego. Cyo ushaka kuvuga nuko icyo mbona cyo abastari bamaze kubura views. Bamaze kubura views bajya mu matiku, kuko matiku niho bari kuvuga. Nubundi igitera amatiku ni views akenshi ahanini turebye. Kuko namaze kubona ko abantu bikundira amatiku nabo indirimbo barazisora abantu bazire bari kuba umuntu bamuvugaho ngo yari yambaye ubusa ngo ikibuno kiri ku musozi, ukabona rwose iyo nkuru yakoze n'indirimbo ye. Ukumva ngo umuntu ngo yihakanye undi, ukumva ibintu byacitse abantu views comment ibintu birirukanka cyane. Yego. Aka hanini ikintu gitera nyine amatiku kwirukanka. Nyine amatiku na amatiku umuntu wese ashaka kumenya ngo byagenze bite, habaye iki niki gishyashya Nyarugenge. So niyo mpamvu iyi channel turi hano kugira ngo tubabwire se ibyo bintu biri real. Kuko nge murabizi nge I used to be with them, nkunda kuba ndi kumwe nabo. Amakuru mafite ya nyayo turabastalking ariko nuko tuvuze ntago dushyira ibintu tutabanje kubaza, banje guperereza hanze. Oya buri wese afite uko abona kwibi bintu ukabyumva. Muri debate y'uyu munsi rero afite uko abyumva, nanjye mfite uko mbyumva. Na rimwe nge njya muza n'umujene sinzi impamvu. Ntabwo bizanabaho. Sinzi impamvu mba ngubwire umucyo ku bintu nubyumve. Kandi ikindi nashaka kuvuga n'undi singomwa ngo duhuze, kuko we namaze kubona ko nawe urumantu bakunda amatiku muri showbiz. Ari nge nawe ninde mbogamizi? Ese imbogamizi bihore n'amatiku. None se waba uri imbogamizi ukareka kugira amatiku? Kandi amatiku abantu bagira turabazi. Sawa. Abantu bayahuramo, abantu bari guhura live. Turabazi bari gushwana bakaza bagana. Ejo ukumva ngo umuntu ngagapipi hanze, ngejo ngo ukumva ngo ngagaki ngo nzashyira video yawe hanze, ngejo bizaje video yangu uri kurya ngo kugira ngo umukobwa ngo munoza ngo muyiwe ngo nawe. Bro, what's the shit? What's wrong with you? Ariko nibisanzwe njye nibaza ni se umuntu nkiyo yifasha akavuga ngo nge nzashyira video yawe hanze y'agapipi nguri gukubita agapipi nguri kugira gute, uhita wibaza ngo imagine we umunsi bagashyize hanze. Ikibazo cyambere ugomba kwibaza ese wowe ntugakubita wowe sako gapipi umunsi kagiye hanze. Wenda numvishe like ushaka gushyira video y'umuntu hanze bari kugira cyangwa se kugira bivuge neza. Imagine kubona akabono kawe kari ku musozi urimo urasunika bura y'umuntu abisunika muvandimwe ntuzibone, bura wibonye ntabwo wazongera kubikora. Oya ntabwo wazongera kubikora. Uriyo nibonye ndi kugira oya ntuzitangwa video ubwo rero biragasanga mise, biragasanga abantu bacu bo kuremuje bahise biragatsinda cyane. Nicyo navugaga rero, nkavuga ngo amatiku nge ndayanze muri industry nge numva ari ibintu by'ubugozi. Ariko amatiku nubwo uri kuyanga nge amatiku ndayemera, ndaguha fact. Impamvu ya mbere amatiku atuma abantu bagira attention. Nk'ubu kubise nk'ikofe tukaza gusohora video no kubise nk'ikofe uretse gato. Urwo ni urugomo dutandukanye. Amatiku n'urugomo. Oya banza wumve naguha urugero, banza wumve. Kubise nk'ikofe bagapostinga ngo nuza na runaka wenda kwicana barwane mu kiganiro birakomeye. Reka nkubwire ari ikintu utazi buriya. Iyo nkuru ntabwo ya trending. Uzi nkuru ya trending bavuze ngo wafatanye ngo n'abamutinganyi, wafatiye ngo wenda ngo mu rugo ngo rwa jihad ngo n'agapipi kawe kari hanze, wafatiye wenda ngo mu rugo ngo rwa semuhungu arimo ngo gutyo. Ibyo nibyo baba bashaka naho ngo kurwana mu tubari. Ariko nanone tujye tuvugisha ukuri. Niba bapostinze
uri gukubita agapipi, iyo video ifatwa ite kuki wemera bikagera kuri rev ifatwa ite bakugira mu cyumba bate igafatwa urumva ahanini nabo babigiramo uruhare urumva bano bajama bameze nka Maritazari ni ukuvuga Maritazari nawe video zaramenyekanye ariko njye nabonaga barabajama ari bazifata sibyo kuko sinumva kuntu muri babiri bwa nimba ari umuhungu uri kugira nimba ari umukobwa agiye byose babindeba yego ariko siyo video ivuye Insta kamera mu cyumba cyawe nibyo bya bindi nakubwiye ngo amatika arakwiye kwiyi mihanda uzarebe nk'iyi mihanda ikonje vizi zirabura kuko ni ibintu muri gutegura kugira mukore kandi amatika agaburira abanyamakuru ababoroga abaki bose abahanzi nk'ureka ngoye nk'urugero nk'ubu nshobora kuba mfite nk'indirimbo ngiye kwisohora nkaba nikoreye agatiku ngo njyewe na madamu bimeze nabi ujya wumva ko ririya tiku rya Dani nanone n'uri yangu ino ndebe n'ura mugore wiwe ririya ni tiku rikomeye cyane ariko ni ibintu baba bakreatinze bira ni ibintu bakreatinga bagashyiramo utuntu nyine ba Philip twabaza ibibazo byo kubakora mu mutima ngo ese sorry nkuse kuri mikoro akamuce nyine umuntu agacengera mu wundi kuko tikatari meza ibaze kuba umuntu w'umugabo yaje kuri televiziyo asize abantu bari kuri televiziyo kumaza ngo ese utanga inde ese uri umubyeyi wuzuye none se reka nkubwire niba bamubajije itiku ku mbuga nkoranyambaga papa Instagram TikTok YouTube Spotify heho hose hashoboka hose tukajya gusacinga ngo Dani nanone hajya audio ntago bayisacinga ariko abantu bashaka amafaranga njye ndi kuvuga gusacinga uwo muntu bafite itiku niba aje kuri YouTube agasacinga akaza kandika ngo Dani nanone kuko arabizi kari mu itiku agahita go kugihangano uretse gato agahita go kugihangano Dani nanone urumva arakireba views zizamuke amafaranga aboneke amata y'abana aboneke amafaranga y'amashuri aboneke urumva itiku rigize rite icyo naga ari itiku rifite akamaro icyo itiku rikora ni iki gikora Dani nanone asora indirimbo ahubwo ukabona ikiganiro cyuko ngo yashwanye n'umugore we nicyo kiri kurebwa cyane byabayeho cyagiye yasohoye indirimbo muri ya minsi kwereka abantu ngo ko na depression afite ibibazo byabaye you know what bro indirimbo yarebwe hasi kurusha ikiganiro cy'uko ngo ariko nubwo yarebwe hasi uzibura none rero atikiyo riba ridahari kada buriya se wagize ngo itangazamakuru rigira attention yo guhamagara umuntu kuko rifite ibintu runaka biri gutrendinga kuri we rishaka kumubaza muri make akaboneraho n'umwanya wo kwamamaza bya bihangano bye niyo mpamvu amatika kwiye rero kambwira impamvu amatiku numva burangiye amatiku numva ari ibintu byo guta umwanya by'ubujije ni ukuvuga ngo umuntu agufollowinga hari impamvu agufollowinze ibyo ndabyemera sibyo yego nimba uri umuhanzi umuntu agufollowinze kubera kuzi kuririmba akunze the way you are singing exactly so umuntu rero maze kugufollowinga ni handi aracyaredi sibyo ko wenda n'abantu akanu k'abantu bakunda kwibagirwa nabwo umuntu wenda gusa baragufollowinze ufite abasabe 100 ugasanga ariko usanga ari kugira views 300 icyo gihe bari kosa ryawe nagari ikibazo cy'abantu bakureba exactly niyo mpamvu byatikuri kwiye hari naho avuga prank ava n'ubuki wabyumvisha none watanye kuza kuri side yanjye ariko ndacyagusobanurira nsobanurira yego ngenda cyavuga ngo kuri indirimbo yego ureke kujya kubeshya bro sinzi ni kuntu mubayeho abantu munakona izo prank zo mu buzima bwanyu ukitora ugafata prank uziko abantu bazagenda bakubona bakanakumenya uko yego kuko abantu bona bafata reality ubahaye ibyo ndabyemeye nuzana ibintu by'amapranka ngo wowe ngo nugira ute ngo kubita ngo ukingurwa ibintu nk'ibyo nyine ari ukuntu abantu babifata nabi bagufataga nk'umuhanzi ariko bakubonye live bro urimo uratukana wigeze nyine nkaho udafite abantu uhagarariye kandi bari abantu bagufollowing baguhagarariye ubahagarariye nako yewe uhababereye niyo mpamvu y'amatiku sometimes yica ibintu uvuze neza sometimes ariko bivuze ngo another time afite ibintu akemura afite ibintu afasha abantu amatiku nta kintu yakemura sibye wenda kuba yafasha nk'abantu yego attention regura yitsindira uko byagenda ko wari wabona umuntu wakoze itiku utagira attention niba umuntu yari amaze iminsi ku mihanda atavugwa atarebwa atagira gute akazana agatiku ukumva ngo yago yagize gutya comeka banza wumve reba nk'urugero reba nka yago ukabona amaze iminsi atarebwa atabona utuviews atabona views akahita zagaba kubisema akantu cepece kuri BRIANNE apana gutukana agakubitamo akantu kagatiku mu kuntu gakeya nyine none akahita agaruka avuga ati ngewe amatiku ndaretse urumva attention arayibonye views arazibonye ahise ariko attention ese nishira irashira ite kandi ajya kubata ibintu birenze ntabwo yarazwe ntabwo yarayifite se
ntago yarari ari ukuntu abantu attention babaye gute. Oya mbere Mr. Yago, you know I respect him. Yeah, I respect him too, bro. Nawe mba nakubonye ko nawe uri kugendana amatiku ntuburi gukurikira kandi arakubwiye ngo uri translator, you know bro. Mvuze ha mbona nawe urikirije kandi umugabo uvuze ha kandi umugize umugore none se kutabumva wabyumvishe ko nawe uzanye itiku bimwe nakubwiraga. Iryo ni itiku yaga kuzanya iri ni itiku arengana yago niwe muntu wa mbere wankoresheje bara interview kuri channel abandi baranyanze bagira mbe kuri yago ngura rero kigiye ntabwo nakitiranya icyo bita ni aksa yanjye ibibayeho low ni ikibazo cy'ururimi ruri hasi. Yego ni ikibazo cy'ururimi nibyo yego ni ikibazo cy'ururimi cyongereza ruri hasi kuko sinakivuga nk'abari abazungu bavukiyeyo birafasha umwanya nkiga. Yego ariko nayo ku Kinyarwanda nkivuze nago bangwamo. Ibyo nakubwiraga ngo rero amatiku ni ibyo abantu bari down, abantu bari professional, abantu bafite mu mutwe hazima bameze neza bakora ikintu nka professional. Nimba ari umuziki ni professional ugomba na amatiku agomba kuzamo. Nimba ari amatiku ni byanyabyo amatiku. Reka nkubwire amatiku rega wishaka kuyagira kuyahinda isura. Hari agatiku kabaga kwiye ugasanga umuntu amatiku meza unushaje gukora amatiku meza akaba namwe hari amatiku meza n'amatiku mabi. Yego positive and negative. Reka tuvuge ku matiku ari positive ariyo mpamvu ari nayo ndiho. Uri kumva nk'urugero nk'ubu nshobora kugira gutya nkipostingira ngo Smile bamukasa igitsina n'urugero. Uri kumva wowe ukahita ugira gute ukaza ubivuguruza. Uri kumva ako gatiku nkireyetinze ko kuvuga ngo bankasa igitsina tukanashwana tukagira gute ngo wenda ari nkawe wagikasa ukaza ubihakana nyuma tukazaza kuvuga ko ari puranka attention barayiduha views tukazibona. No ko igitsina cyatakaye iyo okere byiza nego ariko abantu baragira ngo bigende gute cyatakaye kuko abantu uri kubabwira ngo ngiye bankase worazi unabyemerere kuko baranaza bakanabyemerera sibyo worazi ubyemere live uvuga ati ngiye rwose bagikase ntacyo kiriho. Yego sibyo niyo mpamvu rero ndukubwira ngo you know is disrespect yourself. That's what we call disrespect yourself. Ni cyagiye ufashe wowe roho yawe n'umubiri wawe n'ukuntu abantu bagufata abantu bagufata nk'inyangamugayo. Yego ariko ibaze none hari igihe usanga umuntu aravuze ngo bakimukatiye ngo mu ndaya ngo kugira ngo atwike nose nawe ujya kumva bavuga ngo turi Sodoma ngo tuvuye kugira gutya kubomoza kugira gute biriya si bitanga attention bakarebwa ariko ni bibi. That's the shit bro. Ngiye mbona birabina ari ukuyubahuka gute urumva tanga urugero. Oya hari imitiku nyine icyo uvuze ngo amatiku ari ameza hari n'amatiku mabi. Wenda amatiku meza niyo nakubajije amatiku meza wenda wakabaye uvuga ati yego uno munsi KEYZ rwose yagiye yambura imyenda yarafite abonye umuntu wambaye ubusa arayimuha. Ubwo sinjye twagita itiko cyangwa twagita gufasha. Nicyo nashaka kubwira ko nta teko ryiza rero ribaho. Itiko ryiza ribaho. Itiko ryiza ribaho. Ryiza ikintu kiza wakoze ukavuga ati ngiye ikintu n'itiko ryiza nkoze niri kuba kwikatisha igitsina se ni byiza ntubabaye. Apana banza wumve hariho amatiku meza. Nose reka nguye nk'urugero ngubu dushobora kwicara nka hano tukavuga tuti ikigano kujya gitwike tugiye gukira nk'akabifu kuri runaka. Uri kumva nawe tukamukiriho nk'akabifu. Icyo gihe kukabizi ko turi muri showbiz nshobora kuza nkavuga uyu muje nabona views nyewe yari hasi namuzanye itiku ngo afite views nyewe wenda sina nyeya wenda izariho ni nazo level wenda agezeho ugasanga muzanye iryo tiku ni ryiza ndamuvuze ndamutwikiye umuntu wese uri buze kubona kino kiganiro ari bumenye ko umuntu wenda yasohoye ndabyumva arabimenya ariko uburyo ari bubimenyemo wamusebeje. Ndakwibutsa ejo bundi twakoze ikiganiro kuri Philipita na Irene Sano ku ndirimbo yabo. Ubwawe wivugiye ngo iki? Ibyo navuze bijyanye n'iki? Ubwawe wivugiye ngo iki kuri iyo ndirimbo? Ku ndirimbo ye? Yego. Indirimbo ye yarahiye pe. Yarahiye. Bavandimwe n'ubu musubireho. Indirimbo yarahiye kuko Philipita uburyo indirimbo ze zarebwaga nagari buri buryo. Aho turemeranya 3 minsi 3 muvandimwe aho rero ni banga. Yego aho rero ni itiku ryinjiriramo urumva bafite gatiku tandukanye kuri n'itiku. Oya ibyo uri kuvuga aho ngaho niho agatiku kinjiriramo kinjiriramo yaba yagakoze attention buri ahise avuga ngo Philipita na Irene Sano bagiye bakundanye n'urugero so basanye indirimbo ubu bari muri relationship umuntu wese ahitaza kuri iryo sitiku niki ni plank ariko nayo imeze nk'amatiku kuri muza kubeshya amatiku
umunwa talkative talking kuvuga birimo uraza ukavuga ngo cyenga umujama ngo mani ngo cyewe ngo yankoreza ibi ngo yagiye nabyo tuzi nabyo turi kubona ariko hari icyo bita wowe ugera mu cyo bita action urumva ibintu bihari icyo gihe bagugize ute bakundanye yego ntago ari ngo ngiye tuzakundana ngo nanuza ngo nari nesano ngo twari no gukundana ngo aranyanga ari niyo matiku ibintu bitari byiza none se reka nkubwire niba oya ntago amatiku buri gihe rega aba ari uko byabaye hari nk'ukuntu umuntu creating ati twe turi gukundana mu kanya bakagaruka bavuga ngo bashwanye ururi bapasuye ubu ngubu ni ruri gukinga bangaye ati cano icyo bapfuye kigata kiba amatiku icyo bapfuye kigata kiba itiku exactly urumva byatiku ku mihanda riraza ritrending ritume nabyo bikorwa byabo bijya kure rero numva rero nimba ari n'abantu bafite gahunda yo gukundana atari ngombwa ngo bakora icyo kintu bagakundanye bakabyereka abantu uri kujya muri reality twe turi kuramo initamuzi y'akamaro iryo tiku ba creatinze riri buze kubamarira akamaro yego bo ntabwo kubeshya yego ku kijyanye n'akamaro ku kijyanye n'icyo bita icyo babonye nyuma yego ku matiku icyo gihe ntabwo nta n'umuntu wanakujyamo pe uri famous wabyumvishe nyine uretse mubwiye icyo nakubwira abanza icyumba uba uri n'umustar nta wakugwamo mu gihe uri kuvugwa mu matiku ariko ujye ubanza wumva icyo ndi kuvuga ese ibyo bintu nk'umuntu w'umustar twari tuzi nk'umuntu w'umuhanzi yego wigendera mu kamodoka umeze neza twubaha n'abantu batubwira oya n'abantu bajya batubwira muri comment ngo bajya tubwira muri comment ngo ese koko itikurira kwiye cyane irikwiye ariko njye numva ko nta muntu wese w'umuhanzi umuntu uhanga uri umuntu uhanga bari umuntu ufite umutwe hagutse kandi yazima rero uwo muntu numva ko kugira agiye gufata uwo mwanya agiye guhanga itiku yagahanze igihangano bamumenyemo akaba ari cyo akomerezaho agatwika kandi nari mpamvu yo kujya kwiyereka kugira ngo wirekane ko nyuma y'ubustari ushobora kubura n'ingegera ese nanjye ari ngombwa uretse nanjye mbanze nkubaza ese wibaza ko ari nk'iye mpamvu umuntu azima impamvu umuntu azima ni ukudakora iyo niyo mpamvu ya mbere yo gukora ibintu bitari gushyira abantu muri mood nyine ibintu bitagezweho nicyo ushaka kuvuga rero harimo abantu bakora ibintu byiza wakumva nk'igihangano cye ugasana cyiza nk'urugero narwahaye ku ndirimbo ifite nari n'isano ikaba itarebwe kandi yarasanzwe arebwa none se icyo gihe byatewe n'iki nakubeshye uriya muvandimwe we tugiye kuko sinzi wenda nimba wiba ari gufata urugero nari mugoyemo urugero we nsubiza en general n'abandi n'abaneri ingabo barahiye views zirabura barahari yahiye views zirabura urebe indirimbo aheruka gusohora uraza kubibona ko nawe yahiye views zikabura icyo ndi gushaka kuvuga ni eske amatiku nagakwiye ushatse fati ubu ngubu Philipita ikintu ari kubanza gukora mbere yo gusohora indirimbo yari kubanza wenda akarya nk'umusazi ni urugero oya nanone yarya nk'umusazi byari no urarengere Philipita arya nk'umusazi ikibazo ndabakopeje rega wowe namaze kubona ko amatiku wowe naho amatiku nta kintu rega amatiku ni risk erega ntago ibyo nabihakanye ariko reka nanjye mbanze nkubwire ujye ubona umuntu uri mu itiku cyangwa ufitanye n'itiku na runaka urugero niba dufitanye nk'itiku dufite ibyo tutari kumvikana neza harimo itiku hagati yanjye nawe ubu usanga umunyamakuru uyu n'uyu aramamagara Smile bimeze gute ko nshaka dukora kuri rankuru uri kumva attention yose y'abanyamakuru niho hahandi itizamukira ugasanga barifuza kuba ari wowe bashyira kuri kamera babaza ati impamvu ibyo bintu byonyine ndakeka biba ahantu hake biba ahantu hake ibintu by'amatiku biba ahantu hake imihanda uzatubwira n'amatiku reka mbwira impamvu yego ni ukuvuga ati nk'ibindi bihugu ntabwo kugira ngo twike iyo wakoze ikintu cyiza erega amatiku ntabwo bisaba ngo icyo gihe ubanza ujye kwiyambura icyubahiro ntabwo bisaba ngo icyo gihe ubanza ujye kugira uti ntabwo urugero rw'abakiyambura bagatwika bakarebwa nakubwiye ngo wakiyambuye warebwa pe ibyo byo nabyemeye ariko I don't like it bro njye ntabwo yose sinabashyigikira kuko wakiyambuye n'ubusa wabwambara ukagenda mu muhanda abantu bakavuga ati se none se nk'ubu ko ejo bundi SCOVIA yagize gutya agakreya itiku kuri ba Bushari n'abandi bahanzi bagiye batandukanye na ba Kevin Kade n'abandi akavuga ati abanjye simbazi urumva umunyamakuru wese yari afite nyine target yo kuvuga ati aho murira na Kade aho murira na Bushari iki kibazo nakimubaza ngo Mutesi SCOVIA ko yavuze ko atakuzi wowe uramuzi uri kumva bigeze gute biracuruje ubwo mwumva bifite akamaro
nyine ndashaka urumva SCOVIA yarabivuze akereyitika bishaka nubwo ari kere yabishaka arabizi neza yuko Kevin Kade nutamuha attention iraza kwita imujyaho kubera ko yavuze ko atamuzi umuntu wese utamuha attention araza kuyimuha kandi buri wese yumva ko agomba kuba muzi bivuze ngo iryo tiku cyangwa ko kana create ko kabifu tuntu nkutwo dufite umumaro time mu show ese yatabivuga yatabivuga nyine kira SCOVIA yadakere iranoze SCOVIA rero n'ibintu yakoze narugo arabanga byagira akamaro abanyamakuru wenda bavuga ngo byagira akamaro uri wamubazaga nyine nyiricana iyo byamugira umumaro umuhanzi we nibimugeraho umuhanzi se Erega iyo umunyamakuru yateye imbere ejo bundi agura n'ibikoresho bizima ejo akazagutunga mikoro ifatika apana mikoro ishwi nukuvuga ngo ngewe icyo numva cyo ni ikintu kimwe yego ngiye numva aho kugira ngo twike bidasaba kuba wagiye mu matiku kuko amatiku cyambere cyo cyambere no kwisebya amatiku cyambere cyo cyambere is disrespect yourself bro none se reka nkubaze nabantu ujye ubona yemera agakuramo ipantaro agakuramo iki akajya hari akabyina barahari benshi ngabone views abona attention kuko nanjye hari ibintu ushobora gukora muri comedy ntari gukora kugira ngo mbone attention yego ariko biratandukanye dusobanura uburyo bitandukanye biratandukanye mumva ngiye mashaka ngo nka Mr Talkative mvuga ikintu gifite fact fact 1 2 3 kuko nanjye ibyo bintu mbibamo yego ibyo bintu mbibamo hari ibyo naciyemo hari ibyo hari nacamo wenda yo kugira ngo wenda nuzuze nka stade uvuga ati biba bimeze gute gusa nanjye ibyo bintu ndabyifuza ariko icyo shana kukubwira yego nukuvuga ngo aho ngeze ntago naciye matiku yego hari aho ugeze kuko utageze gute utagiyemo uzi ko bure ushobora gusanga iyo yajyamo ubu ngubu ari kubugeze kure ndabyumva cyane ariko icyo gihe byari kuba byamfashije iki abantu bari guhinduka uko bamfata erega reka nkubwire kandi ngiye ikintu cya mbere mugomba kwitaho mu Rwanda abantu bibagirwa vuba uyu munsi umuntu uretse gato uyu munsi umuntu marashwana ejo bakiyunga ndaguha nk'urugero mu minsi itambutse yago yari afitanye amatiku n'abahanzi benshi ariko aka kanya igitaramo The Ben uretse gato igitaramo The Ben yarakoreye muri Uganda yakoranye na ejo bundi yakoranye na Kevin Kade ndetse na Element nawe urabavuga ko afitanye amatiku menshi cyane na Yago menshi ariko akanya bahuye barabyina barishima amatiku uri kumva icyo kintu ndabyumva uzi ikintu byatanze icyo gihe bakereye icyo nashaka kubwira ngo yego that's not real ntago ari ibyanyabyo ntago ari ibyanyabyo nicyo nashaka kubwira yego kuki sasa bibaho kuki bibaho yego impamvu nta yindi ni ukugira ngo bace inzira z'ubusamo walk uravuze ariko baba bakoze baranakora banaprodinga buri munsi nakubeshye njye amatiku mbona ari ubujiji kuko nje amatiku abasani sinuvuga n'abasani gusa abastari bose bagoterwa mu matiku n'amapranka aho kugira ngo bakreye ko harimo abakreye se nayo matiku bakayakreye uwo wenda urumva uwo ngo ntiwamujudging exactly kora hano nadumbisha ko atsinzwe yabyese subyemese gusuza nago bivuze ko nsinzwe okay ariko urabyemeye ko utsinzwe kandi reka maze mubwire sibyo ntibivuze ko amatika adafite positive nibivuze ko nubwo utakora amatiku nabwo bidafite positive ariko ibintu byose bifite positive na negative nibyo nakubwira none ngiye kuvuga bivuze ngo rero nakoze amatiku ngiye se byaba ari byiza bivuze ngo rero umuhanzi udakora amatiku maze mukubwire yego mumbwire ni urugero ufate nka Meddy nawe rero bayamushyira we nakubwira ati umuhanzi udakora amatiku yego Meddy sora yamubonamo nayakora nawe niyo mpamvu yaretse umuziki bamuzanye amatiku areka umuziki kandi yarahagaritse umuziki aheruka gusora igihangano rya indirimbo z'isi ntabwo aretse umuziki aheruka gusora igihangano rya igihe nese umuhanzi se abanze se nangaye gitoko ko adaheruka gusora indirimbo yaretse umuziki mbere rero bakimushyira mu matiku nubwo nayo yabaga ashaka banze nyine wumve niyo mpamvu ari n'abantu amatiku unazire niyo mpamvu ari n'abantu banajyana n'amatiku erega nk'ubu reka nkubwire kuko wowe dushobora kubona ko wacuruza turamutse tugukozeho itiku yego tukarikuzana mutanarishaka kugira ngo iyo attention tuyigure ariko natwe tubona attention muri kumfasha gucuruza ariko natwe tugucuruza nuko ati uruganda je ibyanjye ko mbitwara birabareba unzanye mu matiku gute ahubwo cyo ndi gushaka kubwira nibyo nakubwiye ngo amatiku abarimo umuco muke abarimo nyine kubahukana uko uzanareba kenshi niyo bageze kure yego ya matiku nyine babona yaryoshye babona abantu baje ngwe mu gihugu ntabandi bantu uri kuvuga batangira kugira ute kurengera naguha rero akantu kamwe mbwira batangira kurengera bagatangira gutukana nibwo usanga bamwe batangiye kujya bafungwa
Okay, aho ngaho Amatiku- ndabyumva. No, banza Amatiku urumva rero, ari muri risk. Karato nigeze gupostinga aravuga ngo burya ibintu by'amatiku mubona muri showbiz mujye mubigendamo gake. Mujye mugendamo gake kubera yuko abantu aka kanya bagera live bagatukana bagashwana bikomeye cyane mu kanya ukababona bari gukina kabiyari basangira. Bari kumwe mu rugo na cyane rwose ibyo bibabona cyane. Bivuze ngo rero ibintu by'amatiku ariko abantu ngiye mbona ikibazo ikibazo kinini ahantu kiri ni ukuba abantu babakurikira bemera nabo kujya kureba ayo matiku. Abantu bo ntibabireka babiretse kubikurikira. Reba sibyo nimba ari umunyamakuru akuraga nk'ibiganiro yego agiye mu matiku icyo gihe ibiganiro ahita bihagarika igihe kitari butazanoza ari iki ntabwo ari nyine gukora ibindi biganiro nida twashakaga kureba bisanzwe byo mu buzima busanzwe bya social arahitaza uyu munjinga ngo aragaswene kinibikini ibyo bintu iminota isahishira ibyo binarimo. Yego ahubwo ikintu cyabayeho amatiku ikintu yazanye ubunebwe. Amatiku yazanye ubunebwe cyangwa yazanye akazi. Nuri impamvu atazana ubunebwe amatiku. Buretse gato amatiku nagazana ubunebwe kuko aka kanya niba KEYZ ngo creatinzeho itiku mu kanya mu binyamakuru hose tukabyuka ari we turi kuvugaho izina ryawe rirakura. Cyo ni kimwe. Icya kabiri abanyamakuru barabona akazi bakora ibiganiro byinshi abantu babone shows byo kureba. Icya gatatu baraninjiza amafaranga urumva itiku rifite umumaro munini cyane. Rero bigombwa itiku. Ese wankoze hiyo nkuru dore impamvu rero wankoze hiyo nkuru banza unyumve banavuga neza fresh kugira utegereze kunkora yuko ningukora hiyo nkuru imeze neza ikuvuga neza sibiri bukurikira aba rekareka abantu mu Rwanda ndetse nako showbiz yariyo yose y'abantu bari gukora amatiku bavuga ati runaka na runaka no muri Nigeria Wizkid na Davido ujye wumva ngo hwa pusi na mbeba mini mbeba na pusi ndabizi ariko naho ni gake ni gake rero abantu badukurikira cyangwa bakurikira showbiz ahanini ni usanga batuma n'aya matika aguma akajyaho ari nayo mpamvu abantu bareba ibyo mubahaye. Niba mubyutse muvuga ngo BRIANNE ngo nago bashwanye kandi harimo umuntu ufana BRIANNE harimo n'ufana YAGO. Yego byarya kwibaza byagenze ute ariko si uko babashyigikiye bavandimwe si nuko babashimye abo ni ukubura uko agira abantu ko abantu bakunda se barapfiki. Niyo mpamvu rero ngewe umwanzuro mfashe ubu ntanisubiraho ngiye numva ko amatiku uyaretse ugakora watera imbere bidasaba kugira ngo ujye kwisebya wiyambura icyubahiro cyawe. Buretse gato nubaye icyubahiro bro. Buretse gato niyo mpamvu nanjye umwanzuro mfashe nakuka kubera nzi neza akamaro k'itiku n'ibyo gafasha abanyamakuru ndetse n'abandi bose muri rusange. Itiku rigomba kubaho muri showbiz ahubwo hakirinda kubaho ikintu cyo kurengera ngo ugere ngo kuri level ngo usohora video ngo z'umuntu yambaye ubusa ya ibyo rero nanjye ntago nabishyigikiye wenda nabwo bitewe nuko uri kubyumva biragaburira abantu ushobora kumva. Yego mu gihe wemeye ko nawe ukemera ko amatika aramutse atariho icyo gihe umuhanzi yatembera n'ubundi batera imbere bahari ariko si byakihuta nkuko byihuta. Okay kuri icyo kintu kijyanye n'icyo yego njye amatiku ntago nyemeza. Amatiku ntago tegereza abantu baze kutubwira muri comment ariko nyamatiku happy amatiku ngewe rwose nkurikije by experience y'uburyo tubona imibare kuko abantu baza kwiza imbuga attention ariyo bakeneye kugira ngo ibintu bihangano byabo birebwe bigere kure bibatungane n'imiryango yabo binarusho go creating akazi. Itiku muri koze ridakabije nka rimwe njya mbona ngo ryo gushyira hasi ngo dupiping biki itiku nkaza ngavuga ati KEYZ nge nzakujwigiriza nawe ukavuga ati nanjye nzakujwigiriza mu kanya twa turi kwikinira kabiyare hariya hirya nta kintu bitwaye iryo tiku nta kintu icyo gihe riba rigize rite riba ritwaye. Mutubwire abantu mudukurikiye ngo ese koko itiku rirakwiye muri showbiz cyangwa nirikwiye. Batubwire kabisa muri comment kandi turabashimira kudushyigikira. Yego oya nta na rimwe tuzasoza tudashimira abantu mudukurikira kuri MJ Empire mukande subscribe channel yanyu channel y'abanyarwanda mudushyigikire umunsi ku munsi mujye muduha ibitekerezo ati hano muzadukoreye kuri nk'ubu ushaka kuvuga ati ngewe hari akantu numva mwakoraho debate vuga ati wenda nshaka ko muzaduha kugereranyiriza ati se abahanzi n'abakinnyi ba filime barakize mujye muduha ibitekerezo. Yego ushobora kutubwira mu buzima busanzwe nta kibazo n'urubyiruko turugira inama uko turimo turakura
si ngombwa rero ntabwo twabura abantu bari hato twagira icyo navugaga ni mujya mutubwira ati dushaka ko muri debate y'ubutaha muzatuganira kuri ibi n'ibi tuzaza tuba duhari tubikoreho buri wese abivuga uko abyumva ubundi nanone mugaruke mudushyigikire kuri MJ Empire mukomeze mukande subscribe like share na comment kandi aho mugeze mudushyigikira turabashimiye cyane murakoze.